Mu kanya gato nk'ako gumbye mu Nkotanyi koko zirahaza, bahita bavuga ati: "Umwana yavuye Airtel w'aha hepfo." Baranzamukana n'urukundo rwinshi. Ndeba ukuntu abandi badutemaga, abandi bari kutubwira ngo, bahita bambwira ngo wumva ngo: "Sister," ngo ntabwo uko niryo zina bwa mbere nanumvise, ngo: "Ntugipfuye," ngo: "Humura ubwo tugezeho." Umwe ahita yikuramo ikote rya imitumba, tukajya gushyingura, bagacukura, bagate ahantu hose, barahamba Rwigema. Tumenya ko wari uje kuducungura apfuye. Twarakomeje. Ikintu ntazibagirwa, data yari afite ikimasa, bakajya bavuga ngo yagiterekeye Inkotanyi, ariko ntabwo ariko byari biri, ahubwo yangaga kukigurisha ngo batazamwica, bakamwica, akavuga: "Nibaza bazaze bagitore." Birababaje kuba icyo gihe wowe ubwawe ntiwari ufite uburenganzira ku buzima bwawe, abo utunze, yaba abana bawe n'ibyo utunze. Ubu n'umwana uramubwira akavuga: "Kubaho ni uburenganzira bwanjye." Ariko njye mbona kiriya gihe ntabwo kubaho byari uburenganzira bwacu nk'abantu b'Abatutsi. Nk'abandi bose baraduhagurutsaga mu ishuri, twarabimenyereye. Nk'abandi bose mu mihanda, ahangaha uyu muhanda wari igitaka, njye nigaga ku Giporoso. Igihe noneho uwo bitaga Bucyana yapfaga, aha hose baratwikaga ibintu Gikondo, mwajya ku ishuri bakabatangira bakabakubita, mugataha. Uribaza umuntu araje afashe nk'umwana wawe. Noneho ngewe ikintu ntazibagirwa, kubona papa wawe agira ubwoba. Uri umwana, uri kuba nawe ukeneye, mwese mwabaye abana, ariko papa uba wumva afite imbaraga, nta muntu wamukora. Ukabona umuntu araje afashe nka musaza wawe baramujyanye, ntabajije ngo mumujyaniye. Wowe nk'umwana ukiri muto ukibaza: "Se bigenze bite?" Ibyo byose tubibamo. Noneho jenoside iza ariko nyiraho navuye rimwe nko mu kwa gatatu 93, nje mu rugo kwaka amafaranga y'ishuri kuko nabaga kwa masenge Kabiza. Ngeze mu rugo bigeze nimugoroba, mbona abantu bose barimo barifubika, mama na papa bafite ubwoba, bari kutubwira ngo, ndababaze ngewe, urumva ibyo ntabwo nari mbizi, hano hari nko mu cyaro. Noneho baravuga ngo: "Mwambare tugende." Tujye se muri iri joro? Ngo ntabwo turara mu rugo. Kubera ikizi? Baradutambikana, papa, mama, abana umunani barashorera, tujya kurara mu rubingo rw'umuntu bitaga Mutabaruka, twari duturanye. Turaramo, turatitira. Mu gitondo narabyutse, mba ndababwira, mbwira papa: "Nubwo nta mafaranga waba ufite, njye ntabwo buno buzima nabubamo, ntabwo narara hano." Noneho nk'umwana ntabwo ubuze ibijya mbere. Ubwo hahise habaho ikiruhuko cya Pasika, jenoside iba. Rero ndaha aha dutuye, aha tuhagaze ubu, hari umugabo bitaga Ngendahimana. Ngendahimana yari murumuna wa konseye Bazambanza. Bari batuze, Bazambanza yatuye aha, uwo Ngendahimana bari za Nterahamwe, bafite umuhungu wabo bitaga Gaburiyeli. Gaburiyeli we aho yabonaga umukobwa mwiza w'Umututsi yaramujyanaga, nta gufa baza ngo bamujyanye hehe. Ibyo bintu abandi bo bitaga ba Pierre Mugarura, bari responsable wa cellule Nyarurama. Njye icyo gihe nafite imyaka 14, wa cellule Nyarurama, kuko hari ibintu byinshi nibuka cyane. Nciye muri make, Interahamwe zose, abo bitaga ba Muramutse, abo bitaga ba Kabweso, babaga zari Interahamwe, nawe zaguteraga ubwoba. Uwo munsi rero Habyarimana apfa, ubwo tugeze muri jenoside, Habyarimana bavuga ngo umubyeyi yapfuye. Twabyutse bavuga ku maradiyo ngo nta muntu uva mu rugo. Papa yari yaraye ahembwe, sinshobora kubyibagirwa. Iyo bahembwaga twahitaga tujya Igikondo guhaha, ko twari abana benshi, tukagiherekeza abamama, tukaza kujya guhaha. Bahita bavuga nta muntu ugomba kuva mu rugo ngo ajye Igikondo guhaha cyangwa i Nyamirambo. Bantuma isukari, sinzabyibagirwa. Muri icyo gitondo nyine barebaga akana kagufi katari bunagaragaze ko kari Agatutsi, bakavuga: "Wowe genda, nta kintu uri bube." Banyohereza ku mabotike hano hepfo. Nkihagera sinzibagirwa, nasanze abantu narinzi, abo bo kwa Petero Mugarura, abo bitaga kwa Gatera, abo bitaga kwa se wa Rukundo. Rukundo wabaga i Nyamirambo, hari abantu bamuzi, wari umeze nk'umuntu utuzuye mu mutwe. Abo bantu bose, abo bitaga basoma ingera, abo bitaga ba Mugenzi, ba Rukasi, abantu bari benshi bari batuye aha hirya, aha nyine turi, bambaye ibirere, bambaye amakoma, bameze nk'ibikoko. Njye mbibonye ngira ubwoba no ahantu hose harafunzwe. Bahita bambwira nta n'ubwo duhaha. Nzamuka nirukanka, no kubivuga kwa kundi umuntu agira ubwoba ntabwo wabusobanura, nta muntu wabwumva uretse wowe. Nzamuka ngiye kubabwira ngo mpuye n'abantu bameze gutya. Nkigera mu rugo. Igitero gituruka ruguru iriya, hari haruguru y'umuhanda, kirimo abo bitaga ba Muramutsa, abo bitaga abantu bari ruguru iriya bose. Zari interahamwe z'abantu bitaga ngo, nibagiwe ubwo bwoko ukuntu babwitaga, bari benshi, kuko papa yari ku Abatutsi babaga bazwi rwose, uwo ari we wese abazi. Ubwo baraje bagota urugo. Bagotuse urugo, papa nibwo namubonye. No, okay, buri mu gihe twabonaga bafite abo bwoba, ariko kubona papa wari gupfumura urugo yiruka, wowe uri umwana, nese ubundi ubwo wowe urakora iki? Yarasohotse nyine, bahise baza urugo. Igihe nkivuga ngo babuze abantu, bababuze urugo, barapfumura, basimbuka urugo, bamwe mu nzu, abandi twese tukajya dufata ba mama, ukamujya inyuma, nta kintu kindi uri bukore. Bakubitse n'ubundi ni ugupfa, twari twariyakire ko ari ugupfa, kuko warabibonaga. Baba bamupfumuje urugo, baramwirukankana. Ni iryo rengero, ntabwo tuzi aho yaguye. Gusa twaje kumva ngo yaguye mu cyumbati, nta kindi tuzi. Noneho batangiye gutangira kudukubita imihoro. Hari interahamwe yitwaga Mugenzi. Mugenzi ahita avuga: "Ese aba bagore n'abana ko igihe cyabo kitaragera?" Mwumve ko ari bya bintu koko byari byarateguwe, kandi Abatutsi bazwi, ko bano bantu, abana n'abagore batarigera kubica, mwabaretse. Ubwo mama yamanitse amaboko ari kubasaba imbabazi, baramureka. Ahita ababwira icyo gitero ngo twigendere, bamubareke, igihe cyabo ntikiragera. Batangiye gutwika hejuru hariya kwa musaza wari uhari, tubona nta buhungiro ako. Uwo munsi mu gitondo nko mu masaa 4 duhita tujya Kimisange. Kimisange twaragiye, abantu bishyira hamwe, bamwe bajya bamanuka epfo ngo bagiye bakabagarura, abo bataye mu nzuzi baragaruka, bajya hari ahantu bita noneho mu Miduha. Hitoranyamo abasore b'Abatutsi bari bafite imbaraga, batangira kujya barwana. Abana n'abagore badafite imbaraga batwicaza ahantu, bakagenda bakarwana, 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 bakagaruka. Ariko umunsi umwe ntazibagirwa, baragenda batujyana ahantu mu nzu y'ahantu mu rugo bitaga kwa Bugingo, bararwana, bararwana. Noneho ba bantu bari babahururije, bari baraye bavuze ngo: "Nimwe Abatutsi musigaye muri iki gihugu, nta muntu uzongera uzarokoka." Baba baraje barabica. Mw'abantu mwe, ibintu umuntu aba yarabonye ni birebire. Aho njye niwe mama wanjye yaguye, kuko we yinjiye mu nzu, njye yaramfashe akaboko nk'umwana, mpita mwiyaka, mpita ncaho ndiruka. Ubu mu ndeba narirukaga. Njye njya kuva mu rugo nambaye ijipo, shyiramo n'ikabutura twakoreshaga siporo. Baranyirukankanye, hari abantu bamwe hano babizi, izo story bazizi. Nzamura ijipo, nsigarana ikabutura, ndiruka. Abo bitaga ba, ariko tutaragera ku Kimisange, hari umugabo bitaga Siriyake, akaba yarongoye umukobwa wa twari duturanye, umukobwa wa Mateyo bitaga Mukamunga. Kwa Siriyake rero bari abantu twari duturanye, umukobwa wabo twari tumuzi, duhungirayo. Nimvuga aya mazina, mwa bantu mwe, nimujye ngo hari uwo nshaka gukomeretsa, ni ukuri. Ariko ibi ni ibintu byabaye, hari abantu babihakana, ariko ni ibintu byabaye. Wenda ushobora kuba uri umwana w'uwo muntu, ntabwo wakoze icyo cyaha, ariko ntibivuze ko papa wawe atakoze ibyo bintu. Twagiye duhungiye nk'abantu twari duturanye, uwo mugore we dusanga agiye kuri bariyeri mu Miduha, aratwemera, tubaho, turateka ibiryo bitarashya, byari batogosheje ibijumba. Siriyake yaraje na murumuna we bitaga Havuga, bakubise umugeri ibyo biryo, ahita abwira uwo mugore we: "Ufatane n'inzu, ujyane na bene wanyu, simba ashaka." Atwirukana, ibiryo twari dutetse bahashye ntitubiriye, duhita tugenda tujya mu Miduha, tukabona n'abandi. Aribwo ubwo twajyaga kwa Bugingo, bishe abantu, abo bantu barapfuye. Njyewe kwa kwiruka kwanjye narirutse ngera muri radari hejuru, ni ahantu kure, ariko ubwoba, ushobora kugira ubwoba ukurira iyi nzu mu buryo utazi. Twirutse ahantu hanini, tugeze radari nari ndi kumwe mu gihuru n'abana batatu, umwe bitaga Musoni, undi bitaga Rwagakinga, tuba turi kumwe twicayemo. Noneho baraza barica, baza kuzamuka muri cya gihuru, bateramo amabuye, imbwa, amafirimbi, ibintu nyine biteye ubwoba. Uwo mwana witaga Rwagakinga yari umwana mutoya, we akajya avuga: "Njye ndashaka mama, turava ahangaha ryari?" Tukamubwira: "Urashaka mama wawe wari hehe? Twari twabasize pfiyo, ntituzi ko bapfuye." Bwije turamanuka, nasaga nkaho nzi ubwenge, ndababwira tumanuke. Tugeze hepfo wahita ducika, avuga ati: "Ngiye gusanga mama." Kumbe Inkotanyi zaraje, ntabwo tubizi. Akimanuka ngo agiye gusanga mama, bamusanga aho yaguye, we yahise ahura n'abantu bajya kwirebera, bamenye ko Inkotanyi zihari. Noneho ngewe nahise muri ba bantu benshi benshi, ngira ngo bangana nk'uko mungana, benshi baryamye, barimo ababoroga, abarira, nyine abantu tuzi. Uzi kubona abantu mwakinaga muziranye amaraso atemba, ntacyo uri bukore. Mpita mbona igitenge cya mama, mpita numva nta mwana uba bumva ko umubyeyi yapfa. Mpita mfata igitenge cya mama, mukuriye ijosi rihita ryigira gutya, mpita mukubita hasi, mpita mfata igitenge yari yambaye, ntacyo nibimbwiye, ndacyifubika kuko imbeho yari inyishe. Turyama iruhande rwabo nk'uko wabaryama aha, turaharyama. Bugiye gucya, wa mwana bita Musoni ambwira ati: "Se wa nyirigi, turabigenza gute? Bugiye gucya baradusanga." Ahita ambwira ati: "Rero tugende kwa sogokuru." Yari afite ngo sekuru bitaga Gitembagara wabaga mu Kigarama. Abo bana twari twiganaga muri batisimu, niho nari muzi. Ariko arambwira ati: "Mfite sogokuru," kubera ko ho hari ntabwo nk'umwana wumvaga ko bari kwica aha, ariko hariya ntuhagera ukira. Tuzamuka uwo musozi nanone mu gitondo butaracya, sinzi amasaha, ariko bwari butaracya hataranabona. Tugeze hejuru ku musozi tubona igitero. Tubonye igitero, arambwira ati: "Rero twari guca hariya, none ubwo bari abantu bahari tubacu baratwica." Ati: "Reka tujye hano." Tujya mu gahuru kari gahari. Haza abantu kuri icyo gitero bari kuvuga ukuntu bishe ko uwo musaza bishe umukobwa we wari ikiragi, bavuga ibintu byinshi, njye sinari mbazi neza. Ahita ambwira ngo: "Urabizi," ngo "aho niho twari tugiye," ngo "none se," ngo "turabigenza gute?" Ndamubwira: "None se nyine turabigenza gute?" Muri ako kanya imvura iragwa. Imvura iguye, interahamwe zo ku kamazi, abo babasoma ingera, abo uwo mukecuru bitaga Marita, abantu bitaga bankurikiye inka, abantu benshi cyane bo ku kamazi baza bikoreye ibintu, bavuga ukuntu Inkotanyi ziri kubatera hano, zibirukanye, bagiye mu Kigarama. Kuko nari mbazi, mpita mbwira Musoni, ndamubwira: "Bariya bantu ni ab'iwacu, noneho tuve muri iki gihuru tugende iwacu ho ni amahoro." Twaragiye duca kwa nyirarume ngo bitaga Ndungutse, ngo tugiye wenda duceyo. Tugeze dusanga inzu yose abantu bose barabishe, abo biciye muri salo, abo biciye he. Kandi uwo mugabo we nari muzi, ari inshuti ya papa. Arambwira ngo: "Aha rero niho." Namubwira: "Se niho warunzanye? None se ubu turabigenza gute?" Ati: "None se wari wambwira ngo tugende iwanyu?" Nyine abana babitana ba mwana, ntabwo muzi ikiri gukorwa. Turakomeza tugenda iwacu. Tugeze iwacu, igitangaje twasanze inzu yacu barayitemye, barayishenye, baratwaye amabati, yari ikirangarira. Ndahagarara, ahita avuga: "None se ko tutagenda?" Ndamubwira: "Nahatuje." "Nahatuje se naho nzanye?" Ndamubwira: "Naha nkuzanye, ngenda nzi ko iyi nzu bayishenye se." Nk'abana nyine muba turahagarara, tuva se tubigenze gute? Hari umukecuru bitaga Mariyana wari utuye hepfo y'iwacu, yari yavuze ngo ntabwo azahunga, ntabwo azagira gupfa ngo agire no guhunga. Mpita mubwira: "Hari umukecuru, tujyayo." Tugiye koko dusanga arahari. Abo bitaga bagasana batemye baje bakambakamba. Umuhungu bitaga Dominique, Mbonigaba Dominique, bari batuye aha hepfo, bari baramukubise umutwe warabyingiye bose. Dusanga Mariana arimo kubakandisha ibyatsi, ari benshi, ari abantu bageze muri 20. Baza uko bumva wibuka ngo Mariana ntazahunga, bagutema utapfa, ukaza ukambakamba ukahaza. Turagenda turirunda, turirunda. Twari dutanye n'interahamwe yitwaga Mugenzi. Mugenzi akaba inka ya Mariana ihari, akajya aza kuyikama. Aje kuyikama hashize nk'icyumweru, turirunda, haza nyogokuru yari avuye i Gahanga azanye na musaza wanjye ubyara mama. Aho barazimye, twasigaranye mama wacu. Baraza, bamajije kuza turirunda. Mugenzi, ba bantu bari barariye inka, barakunze kurya inka, babura inka barya. Mugenzi nabimenye muri gacaca, njye najyaga mvuga ko yampishe. Agenda mu cyumba ati, arababwira ati: "Muze tujye kurya inka." Bamubwira: "Se turayirya gute Inkotanyi ziri kwirebera?" Ati: "Muzinduke turica abantu bo kwa Mariyana, ubundi dutware yanga." Mugenzi koko yarazindutse, aragenda, aratubwira ngo hari ahantu agiye, ngo tumusigarire ku rugo, ngo ducana ibishyimbo yari yadusigiye, ngo turaje. Kumba agiye kuzana igitero kitwica. Yaragiye arakizana. Ngezweho gucana, mbanza no kujya kwanga nk'umwana nyine, mva hari ibyo ndi burye. Ariko baravuga, hari mubyara wanjye bitaga Patrick, aravuga ati: "Nuramuka utagiyeyo ntagira undi mwana ujyayo." Ubwo ndavuga: "Reka ngende Mugenzi atankubita." Manuka ngenda kwa Mugenzi. Kwa kugenda kwa Mugenzi, igitero cyahise kiza kigota hahandi. Abo bantu bose cyarabishe bose, ninjye wasigaye. Harimo nyogokuru, harimo mubyara wanjye, harimo nyine mbabara ba Kadafi, ba Gasana, Mariyana, uwo bitaga Safari, ngo yari umwana ngo wa Kabweso, niko uwo muntu yari umuntu wakoraga hanze. Bari abana benshi n'abantu bakuru bagiye batemagura, ariko batangiye gukira. Baraza barabica bose. Ngewe sinzi ko byagenze, ndi kwa mugenzi, maze gucana ndizamukira nk'umwana nyine, ndi gukina n'abandi, reka ngende. Ngeze hagati yo kwa mugenzi na Mariyana, numva ikintu kije ari ubwoba gihita numva ijwi ngo: "Subira inyuma." Ngira ngo ni umwana unyihishe, ndamureba ndamubura, ndamureba ndavuga: "Ninde?" Numva ubwa kabiri: "Subira inyuma." Ubwa gatatu: "Subira inyuma." N'imbaraga z'ubwoba ndibaza: "Ninde se uri kunyihisha?" Nk'uwo mwana ntabwo uri kumva ibijya mbere. Nsubira inyuma kwa mugenzi, aragenda niyicarira kwa mugenzi. Kwa mugenzi barica, bahita bamanukana ya nka, matera, amaradiyo, ibishyimbo, ibintu byose twari twarahasize, bamanuka baje kubigabana. Abo ba Rukasi, ba Kaberuka, ba Munyantore, ba Gasa, mbese bari benshi ku buryo udashobora no kubamenya. Baraza bamanuka baje kugabanira ibintu kwa mugenzi. Mugenzi yaraje arambwira ngo kwa ko ngo nakubonye utarimo, ngo yabarushije intambwe, aza nk'uko yakubanuka ruguru y'inzu. Ngewe ahita avuga ngo: "Mu nzu." Mpita nihishe ninaga mu nzu, sinzi ibijya mbere kuko mbwenge mu nzu, nigira mu nzu. Ahita aza, baragabana, baragabana. Noneho nkajya mbacungira, nkakura mu karyango, nkajya ndeba gutya kugira ngo ndebe abari bo bose. Abo bose ndababona, baragabana, bararangiza, bahita bavuga ngo: "Okay, tugiye rero gufata, tujye kugabana za nyama." Mugenzi yaraje aranyongorera ngo: "Turagiye," ngo: "ariko ndaje mu kanya," ngo: "ndakubwira uko bigenze." Yaragiye, yari umubazi n'ubundi, abaga vuba vuba, arahita aragaruka. Agarutse yazana inyama, turatogosa, arama. Arangije arambwira ngo: "Urabona ba bantu bene wanyu bose bari kwa Mariyana barabishe, nta n'umwe usigaye, ni wowe usigaye." Ngo: "Ikigaragara ni wowe Mututsi usigaye mu gihugu." Ngo: "Ubu rero ikintu ngiye kuzakora, nzakurwanaho, ntabwo bazakwica." Ngo: "Nzagushyingira Basoma Ingera." Basoma Ingera yari umuhungu we. Ngo kugira ngo aho kugira ngo ubwoko bwanyu nyine, anyereke impuhwe, aho kugira ngo ubwoko bwanyu bushire, nzakubika, ni ukuri nta muntu uzakwica, nzagushyingira kugira ngo bajye mvuga ngo: "Dore uko Umututsi yasaga." Birababaje kugira ngo Abatutsi bashire, ngo saboneke n'umwe. Akanyereka impuhwe ngo: "Ariko nimba ugira ngo ndakubeshya, tugende, ugende urebe bene wanyu bose batazapfa, ntuzongere kubambaza bose, abo mwakinaga namwe muri kumwe bapfuye." Ndamubwira: "Yego, ntabwo nzabakubaza." Ako nibuka ko musaza wanjye nakurikiraga yari yambaye inkweto nziza, bamwishe yambaye inkweto nziza. Mpita mvuga none, ndamubwira ngo: "Cyangwa mujye tugende, ujye kubanyereka." Njye ntajyanwe no kubareba, nshaka ngo mukuremo za nkweto nk'ubwana nyine, ngo njye nziyambarira, ngo hanyuma nimara kuzambara nzigende, n'ubundi arapfuye ntazongera kuzambara. Aravuga: "Ok, tugende." Ariko ku ntambwe ba Gasana baryamye, ba Mariana, ba Patrick, ba Ruyiga, ba Safari, abantu twari kumwe mu kanya, ngeze kuri cya giti n'ubundi numva ubwoba, nibaza inkweto, sinzi n'Imana. Mpita mubwira: "Mujye." Aritaba, twajyaga inama. "Mujye, urazi n'ikindi? Ntabwo nkigiye, ndabyemeye, ba bantu benshi hano wacu barapfuye, ni ukuri sinzabakubaza, ntabwo uzabambaza, ni ukuri sinzabakubaza." Ati: "Tugende." Dusubira mu rugo. Muri iryo joro aba bantu batemye baraye nk'uwo bitaga Patrick, uwo bitaga Ruhiga icyo gihe niko bamuhimbaga, baramutemye kino kintu ngo nticyaba nticyacika. Yaraye avuga, iryo jwi ntiryari mva mu matwi nyine, aravuga akasakuza. Noneho ndamubaza mu gitondo, ndamubaza: "Cya kintu cyari kivuga cyane ni iki?" Ahita amubwira ngo ni Ruhiga, ngo: "Urabona," ngo, "Munyantore yamukubise umuhoro," ngo "hanyuma ngo hano ngo ntiyahaca, ngo hasigara kino kintu," ngo nyine ngo yasakuzaga, ngo ririya nijwi wumvaga, kuko naripfukaga mu matwi ngo sindyumve, bikanga, nkakomeza kuryumva. Mu gitondo barazindutse rero, arambwira ngo: "Rowa nyiriki," ngo, "urabona bariya bantu," ngo, "tugiye kubahamba," ngo, "kubera kubashyingura," ngo, "kubera yuko," ngo, "iyo tutabashyinguye Inkotanyi ngo ubu zaraje ngo nkata mu matwi: "Inkotanyi zaraje ziri he?" Ngo: "Ziri ku Irebero." Ndavuga: "Uzi ikintu bakoze?" Numva ko ntabwo nari nzi ko abantu babata muri toilette. Ba bantu bose uko bakabaye baragiye bataburura toilette, bakurura ngo banagamo. Mu minota mike aragaruka. Agarutse ndamubaza: "None se mujye ko mubangutse, mubajyanye ku Cyeru?" Niho twashyinguraga. Kurumva ntabwo nzi ngo: "Hoya," ngo, "urabona," ngo, "tubikoze vuba vuba," ngo byari kugira ngo nibura tuzamenye aho abantu bageze muri 22, nibura tumenye aho bari, bazabakuremo, kuko imibiri yabo barayishyinguye mu cyubahiro. Aravuga ngo batabuye toilette yo kwa Mariana, ngo bose ngo babatamo abo bantu bose bari abana babasomye. Bugira imfura wari nyogokuru wanjye wari wavuye i Gahanga, arambwira ati: "Na nyogokuru wawe." Nshaka kumubaza: "Se ninde wavuze ko nyogokuru ko yari ari mu rugo ruguru? Ninde wamuvuze ko yari ahari atari wowe?" Ariko urumva sinari kujya impaka, ndaceceka. Ahita ambwira ngo nyogokuru we ngo bamushyize muri rwa rwina rw'iwanyu, ngo bamushyizemo kuko duhunguka twaraje dusanga amaguru ari hejuru nyine. Bari beshyaga ngo baragushyinguye, ariko abo muri toilette bo bose babashyizemo. Reka ngere rero mu kuzuka. Ibyo bikiba, mugenzi yageze ambwira amakuru, menya ko Inkotanyi ziri ku Irebero, ampa n'inzira ngomba gucamo nkagera ku Irebero, ngo ni bene wanyu, we ntabwo bakwica, ariko ninkujyana hariho hose barakwica, barakuzi kuri mwene Nyombayire, bene wanyu bose barabishe, nta hantu nakujyana. Ngo rero icyiza igire ku Irebero. Nagiye ku Irebero, narazamutse ngiye ku Irebero. Mwibaze, nzamuka nyine byari ibintu biteye ubwoba, ni ibintu uhinamo gake kugira ngo ntabwo wabivuga ngo birangire. Ndazamuka, tugeze ku musaza yaranyobeyeho bitaga Nsanzubukire, mu kanya gato nk'ako gumbye mu Nkotanyi koko zirahaza, bahita bavuga ati: "Umwana yavuye yetera uwaha hepfo." Baranzamukana n'urukundo rwinshi, ndeba ukuntu abandi badutemaga, abandi bari kudubwira ngo, bahita bambwira ngo umva, ngo sister, ngo ntabwo uko niryo zina bwa mbere nanumvise, ngo ntugipfuye, ngo humura ubwo tugezeho. Umwe ahita yikuramo ikote ryari kaki ntashobora kwibagirwa, wumva ko nari nararibitse rirasaza nyine rirashira, ati aryikuramo aramfubika, mfata akaboko, ndeba abantu, ndeba impuhwe. Mana, iyo nibutse ibyo bintu numva turimo abarokotse turimo ideni Inkotanyi, sinzi n'ukuntu tuzaryishyura, ideni ry'ubuzima, dufite ideni tutazi igihe tuzashirira, ariko nitukora igihugu cyacu neza tuzaryishyura. Ubwo bahise batujyana ku Irebero, batujyana ibyumba, za nce zose bajya bavuga, ariko dushyikira ibyumba. Nge urumva nagiye ibyumba ndi umwana umwe, ngewe naragendaga aho bihiye nkahita nicara nkarya, bajya kunkoreza imitwaro nkahita mbakwepa, nkahita nigendera, kuko nta muntu nagiraga undeba. Tugeze ibyumba nsangayo mama wacu na murumuna wanjye umwe. Ubwo rero tubona umuryango, kongera amagambo meza, kubwirwa neza. Mwokabyaramwe, mumfashe dushimire igihugu cyacu, dushimire Inkotanyi, Inkotanyi zokabya ziyobowe na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Mwibaze abantu barwanaga urugamba rwo kubohora igihugu, bakarwana n'urugamba rwo kuzura, rwo gushaka abantu bishe, ibyo bintu barabifatanyije. Njye nibaza ukuntu babikoraga nkumva simbishyikira, ariko ndabashimiye. Kandi ideni tubarimo ni ukuri, tuzakorera igihugu cyacu neza, tubiraga abana bacu kugira ngo ibi bintu byabaye bitazongera kuba. Noneho mwibaze ba bantu rero, ndagarutse, ndi ntangiye gukura, ndi umuntu ukeneye igitsure cy'umubyeyi w'umupapa. Abo bana bakeneye indero ya ba mama, amahugurwa ya ba mama, inama zabo. Ukibaza aba bana noneho bugiye kurerwa, twahise turerwa na mama wacu wapfushije umugabo n'abana barindwi. Wibaza uwo muntu azakurera, ufite ibikomere byo gukenera umubyeyi, nawe yapfushije umugabo, ni incike, ntazongera kubyara, arakuze. Ibyo bintu no kubikorana, ariko Imana yo kabyara ikoreye muri perezida wacu, ahita azana FARG. FARG yishyurira abana, dusubira mu mashuri. Haza abo bapfakazi batari bafite shinge na rugero, haza Avega Gahozo, iraza irabahoza, irabegeranya. Baba mama wasanga warapfushije batanu, undi barindwi, undi yabaye incike, mwakwegerana mwaganira ukumva ko ubuzima burimo kugaruka, si wowe wenyine. Ibuka iraza itangira gusana ayo mazu, itangira kutwubaka, twumva noneho dufite abantu badushyigikira. Rero fatanyije n'Imana, ndavuga ngo Inkotanyi, Imana yo mu ijuru izazihembe, Imana yo mu ijuru. Turiyubaka, turiyubaka. Ngewe wari ufite imyaka 14 icyo gihe, nta cyerekezo cy'ubuzima, ubu ndi umumama, mfite abana bane, narashibutse. Kwa Nyombayire ntabwo hazima mpari. Abo bana bane ejo bazabyara, njye utaragiraga mbona nta nkomoko, mfite abankomotseho, ejo nzaba mfite abuzukuru, mfite abuzukuruza. Nuko twiyubaka. Ndashimira iki gihugu, ndashimira iki gihugu. Cya gihe tutari dufite uburenganzira bwo kubaho, n'umwana uyu umukozi avuga ngo kubaho ni uburenganzira bwanjye, kandi cya gihe ntabwo ko bwari uburenganzira bwacu. Shimiye igihugu, shimiye Ibuka, shimiye FARG, shimiye abantu bose batuba hafi, batubwira amagambo meza, nibura ukumva ko utasigaye wenyine. Twibuke twiyubaka. Murakoze.